Ngaho. Reka mbabwize ukuri, njyewe ni Imana yandemye, inzana muri ino si, ndavuka, ndirera, ndakura, mpura n'Abanyarwanda, mpura n'abantu bafite umutima. Hari Abanyarwanda bagifite umutima, ntabwo bose ari ibikoko. Mpura n'abantu bafite umutima, bampereza akaboko, mbaho, mbasha kubaho, mbasha guhustlinga, mbasha gukura amaboko mu mufuka nkakora kugira ngo mbeho. Mu by'ukuri rero, kugenda ukancira imanza, ukandika ibigambo bimeze kuriya, narakuriye mu magambo mabi, n'ubundi narakuze ariyo magambo numva, uba usa nkaho uri kuruhira ubusa pe. Muri game hari abantu benshi cyane baba bayirimo, Uba usa nkaho abo muziranye cyangwa n'abo mutaziranye. N'uyu muntu ushobora kuba waravuze ijambo ripfobya uburwayi waba ufite, rikagukomeretsa. Rikagukomeretsa. Jihadi, Jihadi kabisa. None ubu ngubu, inyuma y'uko avuze ayo magambo akomeye, sibyo, wamubwira iki? Cyangwa si nawe wenyine rega, buriya tuvuze wenda upikinzemo umwe, ahubwo abantu baba baravuze Njyewe mvuze yuko ari umuntu. Prank. Mvuze umuntu ufite influence iri.